don't wanna see it. Can I feel you crave tonight? Get this off my mind. Does it only control you? Hello bestie, welcome to my YouTube channel. Uyu munsi noneho twasuye Nyandungu nk'uko wabibonye kuri title y'ikiganiro. Uyu munsi twasuye Nyandungu naho ni mu hantu hasa nkaho hari natire hano muri Kigali wasura. Aha rero niba utari wahagera umva planninga nawe kuzahatemberera urebe ibyiza nyaburanga biri Nyandungu bya bindi bahora abantu bose bakubwira sha wazanyanya Nyandungu. Diane wazanjyana hari ahantu Diane wamba bari ukaze exploring hari ahantu uyu munsi nabigukoreye rero reka twejoyinge video umva aha rero Nyandungu navuga yuko naho hari muhantu hashyashya hatari hamara n'imyaka amazi wende imyaka ibiri ariko itatu ndumva nayo irimo ni hashyashya rero nawe urabyumva kandi hano ubusanga hamaze igihe ahubwo baravugura iki n'iki ariko hano iki gishanga ni ahantu hashyashya na hantu hakiri hashya cyane abantu benshi ntabwo bari babasha kujyayo ariko na hantu ha trendinze kuko na hantu abantu bose bagiye atari ukuvuga ngo nuko hagezweho iki n'icyo ya ahubwo hari ukuntu ari heza buri muntu wese yifuza kuhajya harimo rero ahantu henshi hatandukanye nk'uko nyine nakubwiye ko ari ahantu hari natiri ari ahantu hahoze igishanga n'ubundi hari igishanga hanimo rero ahantu hatandukanye abahigiye umushinga barawize koko uko rero ubibonye hano ngo ni clinique y'inyoni yego mva ntago wakizera ko haba hari inyoni hari inyoni pe ukuri harimo inyoni utunyamanza mva harimo utunyamanza urabona rero hari mu masaha akuzemo gato ya saa 11 mva niba ari umuntu enjoyinga izuba rya saa 11 ndi muri abo bantu uri kubibona akazuba ka saa 11 hari ukuntu gatanga akijima karimo na kamuri bikaba ibindi bintu bikaba ibintu biri artistic koko byiza byiza koko uraribona rya zuba rya saa 11 uraribona rya zuba rya saa 11 koko uri kubibona neza akazuba kakubise mu mazi kahita gatanga agashado kicya kumuhondo uri kubibona umva njyewe I enjoy this pay ndabikunda ndabikunda iyo ndi gufata aka video nkabona karimo agasana akazuba ka saa 11 pay uri kubibona ku ruhande urebe ku ruhande utabashyize gufatira kamera yawe hasi haracyasa bisanzwe ariko ni saa 11 ikirere cyaho gishobora kubikwereka niba uri umuntu nawe umenyereye ibintu byo kureba ikirere ukamenya amasaha uko yari ameze rero ndi kwenjoyinga kugenda hano umva ni hanini pe ninkubwira ngo ni hanini bya bindi uvuga ati umva uko biri kose ahantu ndisanzura ko kumva urisanzura ndabigutuye urisanzura bya bindi bihagije rero akazubura cyakabona ngiye nkunda rwose kwenjoyinga izuba rya saa 11 bya bindi bitabaho ndakomeje rero ndatembereye ngiye ku mudobori iyi ni inzira y'abanyama y'abagenda ku tugare n'abagenda n'amaguru rero ngiye nagize ibyago ngenda nsa nk'utinzemo gatoya magari ntabwo bari bakiri kuyatanga bitewe n'uko ngo mushobora kugenda ubundi bigasaba kuza kubashakisha rero ntabwo nyine bari bari kuyatanga kuko mushobora kugenda kwenjoyinga ukibagirwa kurigarura mugatuma mutinza umuntu ushinzwe kuyatanga rero umva nyine ngo ngiye naraswasa uwo munsi ariko sinarabyibuka neza niba kuko nyibuka kugunda byibuka kera wenda nari koreshaga. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Uyu munsi noneho twasuye Nyandungu paka ihaba ndi kubyibagirwa rero. Nyandungu Urban Park. Hey, twasuye Nyandungu Urban Park. Uri kubibona twatembereye hamwe tutandukanye. Rero ndagenda nkwereka nyine ibyiza nyawuranga. Muze tugende gusa amageze nize bitewe na gahunda nyinshi baba bafite. Nihangara ko ndabizi muri enjoying see you rakomeze dutembere koko umva enjoy pe nari enjoyinze bya bindi umva nari enjoyinze pe nacyo ngiye gushinja imana ko na hantu haba harimo wenda muri weekend ko nyine agiye ari muri weekend
haba hari abantu benshi ariko bitewe n'ubunini bwaho nago ushobora kubona ko harimo abantu benshi nago ushobora kwibona ni hanini nyine ubisanzura bizaba nduvuga ati okay ahantu rwose ahantu niho hanjye mba ngenda akunda bitewe n'ukuntu nkunda hantu njya nkisanzura hatari abantu benshi none hari ahantu usanga ari n'ahatoya hari n'abantu benshi bakuzura koko ukabura aho wicara akaba ababiretse barabahaguruke umva ngenda byanga pinda byanga nanga ahantu hajya abantu benshi cyane badore rero hahantu hahana abantu bose bajya bakifotoza haba ikintu bita ifoto umva dore hahantu rero dore hahantu ukibona ku mafoto yose umva iyi restora ya nyadu abantu bayifotorezaho urije rero nkuko nabikubwiye nahageze nsa nk'utinze namajije kukwereka ahantu ukuntu hari hameze rero reba restora yaho urebe inyuma ukuntu ibimeze nanjye rero nagiyeyo nsa nk'utinze ariko kugira ngo nanakwereke view yaho ya nimugoroba nkuko uri kubibona view yaho ya nimugoroba ni nziza bya bindi birenze urugero ahubwo ari nziza no kurusha iya komanwa nuko nimugoroba amenya abantu batari babasha kwifotoreza ariko umva iyo nimugoroba yo n'ibindi bindi ni nziza cyo kuza kurusha iyo kumanwa pe birebe neza nako ukuntu ari nziza hari ukuntu nyine ahantu ari heza koko ni heza pe resitora yaho rero nuko resitora yaho nuko imeze hirya ntabwo nabashije kuhakwereka bitewe n'uko hari hicaye abantu benshi kandi ntabwo wabashyira muri video yawe nk'uko ubibona nicaye muri resitora ya nyanza natse ji ya oranje isanzwe hanyuma ntegereje imbaga natumye bari kwifasha umwanya munini ndakubwiye fasha umwanya munini mba nakigendera mba nakigendera burije nyine nkuko abibonye nahageze nsa nk'utinzemo gatoya ariko nta kibazo nyine amasaha aracyari kare ndagenda nkwereka rero guhora buhoro uko biri kugenda ndaza kukubwira nyine uko ibyo nariye byari bimeze ndagerageza ibindi bintu bya hano imbaga ya hano n'ibyongera cyane rero uko biri kose ikibaga kiraryoshye mba ndi muri abantu rero bakunda kurisha amafiriti intoki mba cipusiyo nayirishije intoki numva zitaryoshye ubyumva mu gitondo umuntu abyuka yabyibushye ukibaza rero kurya amavegetable yonyine bakora ati zibuza simba beshyira tereka twibera aba vegetarian sibyo twirinde ibi biryo pe twirinde ibiryo tukomeze turinde taye za cumba ariko biraryoshye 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 ko biraryoshye pe ndabikubwiye murabo mwakwizera ukuntu biryoshye biraryoshye bya bindi bikaba biraryoshye ko nuza hano uzaza uvuga ati ngiye nshaka mbaga biraryoshye irimo ikinyama kinini nuko rero narabimaze nsigaza akantu gatoya cyane
ndumva nari maze pe kandi sinkunda gusigaza ariko uyu munsi narasigaje rero nsoje narifotoje koko. Soje gufata amafoto nk'uko wabibonye nta kindi cyari gikurikiye uretse kuvuga ngo reka nahe bwari bwije hari ku cyumweru kandi bwari buke ari kuwa mbere nagombaga gutaha kare nkabona uburyo nduhuka rero umva nizere ko wenjoyinze aka ka video umva ndagusabye rero kora subscribe ukora subscribe sharinge ku nshuti zawe umva niba utari wakora subscribe uracyacikanwa kuko mba mfitiye content nziza inyuma kurusha izamaze kuba hari rero kanda subscribe liking sharing rero n'ukuri ikaze mu muryango mugari wacu rero bye nizere ko wenjoyinze video wongeye nari cyane mahirwe nk'ibisanzwe.